Hi, muraho neza umukunzi wa filime Mwene Data series. Uzise Abanyarwanda bati burya koko ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi, ko biri kose ukuri kuratinda ariko ntiguhera. Abandi bati nta mahoro y'umunyabyaha, kubera ko iminsi y'igisambo ihora ari 40, kandi ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka. Muri filime yacu Mwene Data series, Samu yamaze kumenya ukuri, yamaze kumenya ko umuntu bita Niki amutwitiye, umuntu bita Nyambo nawe yamaze kumenya ukuri, ndetse na Morgan nawe yamaze kumenya ukuri. Abantu bakomeje kugenda bibaza ikigiye gukurikiraho, aho umuntu bita Morgan yari akomeje kugenda ashwana n'umugore we Nyambo, atekereza ko Niki ari we umutwitiye, ariko Morgan akaba amaze kumenya ukuri, akaba amaze kumenya neza ko Niki yamubeshe, ahubwo inda atwite ari iya Samu. Umuntu bita Morgan yamaze gufata icyemezo cy'uko agiye gutangiza intambara kuri Niki, ubundi ibintu byose bikajya hanze, umuntu bita Nyambo akamenya ukuri kwa nyako, akamenya umupangu uri hagati ya Morgan na Niki, ndetse n'umuntu bita Samu akamenya ukuri kuzuye, akamenya ko Morgan na Niki aribo bari bafite umupangu wo kumugambanira bakamwica, yamara gupfa bagasigarana imitungo ye. Ibi byose bibaye nyuma y'uko Samu amenye ko Nick amutwitiye, ndetse n'umuntu bita Nyambo wari ukomeje kugenda akora iperereza kugira ngo amenye umupangu uri hagati y'umugabo we Morgan ndetse na Nick, nawe abashije kuba yamenya ukuri, akamenya ko uyu Morgan yari akomeje kugenda amuca inyuma kuri Nick, atekereza ko Nick amutwitiye. None umuntu bita Morgan akaba atunguwe no gusanga inda Nick atwite ari iya Samu, akaba ari ibintu bibabaje cyane, akaba ari ibintu bikomeje kugenda bitera agahinda Morgan. Ari nayo mpamvu bavuga ngo akebo kajya iwa icyo ubibye nicyo usarura. Nyuma y'uko yarakomeje kugenda ababaza umugore we Nyambo amuca inyuma, umuntu bita Morgan nawe agahinda kabashije kuba kamwadukira. Baravuga ngo agahinda gashira kandi kageze ibagara. Muri filime yacu Mwene Data series, abantu bakomeje kugenda bibaza ibigiye kuba byaba nyuma y'uko uyu Niki yari yarakomeje kugenda yizirika kuri Morgan, amugerekaho inda ya Sam, avuga ko ari we wayimuteye mu rwego rw'uko akunda Morgan akanga Sam. Uyu rero Nick akaba yari yarafashe icyemezo cyo gukomeza kugenda abesha Morgan. None ku munota wa nyuma birangiye ukuri kugaragaye. Abantu bakomeje kugenda bibaza ikigiye gukurikiraho. Ese uyu Morgan ibi bintu byose Nick yamukoreye araza kubyihanganira ko ukuri kwamaze kumenyekana? Ese uyu Sam we ari buze kwemera ko uyu Nick azamubera umugore, kandi yaramenye ko ari mu bantu bari bafite umupango wo kumugambanira bakamwica? Guys, filime Mwene Data series, abantu bari bakomeje kugenda bategerezanya amatsiko n'iyi episode, bibaza ngo ese umunsi Morgan azamenya ukuri azakora iki? Umunsi azamenya ko inda Nick atwite ari iya Samu? Abantu bakibaza ngo ese Nyambo we namenya umupangu uri hagati y'umugabo we Morgan na Nick we azabyitwaramo gute? Ibi byose byamaze kuba bigaragara. Abantu bategereje kumenya icyemezo Samu ari buze gufata, nimba azemera kubana n'uyu Nick. Ibibazo rero bikomeje kuba byinshi, ariko umuntu bita Samu akomeje kugenda amenya amakuru yose gake gake, akomeje kugenda amenya ukuri kwa nyako. Nyuma y'uko twari twarabonye ko Morgan na Nick aribo bari abagome bakomeye cyane, aribo bari abanzi ba Samu, bari bari kumugambanira ngo bamwice, nanone twabonye ko umugambanyi mubi, umurozi mubi, umwicanyi mubi ari umuntu bita Makurata, wari warakomeje kugenda yita ko ari mushiki wa Samu. Twabonye ko uyu Makurata we na mama we, ndetse hiyongeyeho na papa Morgan, aribo bakomeje wa mugambi Morgan na Nick bari bafite. Bikomeje kugenda bigaragara ko Makurata ari ushaka kuba yagirira nabi umuntu bita Samu kugira ngo basigarane imitungo ye. Gusa igitangaje kirimo ni uko umuntu bita Samu yamaze kumenya ukuri, ni uko Samu yamaze kuvumbura ubugambanyi bwa Makurata. Ubu tuvugana, umuntu bita Samu yamaze kumenya neza ko Makurata batavukana. Nyambo nawe yamaze kumenya ukuri kuzuye. Mbega Samu na Nyambo bamaze kumenya neza ko nta sano n'imwe bafitanye na Makurata, bamaze kumenya ko batavukana na Makurata. Abantu bagakomeza kugenda bibaza ikigiye kuba cyakurikiraho. Ese ko bavuga ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka? Muratekereza umuntu bita Makurata ibyo byose bitagiye kuba byarangira? Uyu Samu yatekereje ko Makurata ari mushiki we mukuru, afata icyemezo cyo kumuha gift y'imodoka nk'uko yabikoreye na Nyambo akimara kumenya ko ari mushiki we. None byamaze kugaragara ko uyu Makurata atari mushiki wa Samu. Abantu bari kwibaza nimba Samu ari buze kwisubiraho akaka Makurata iyi modoka yamuhaye. Ariko uyu Makurata yari akomeje kugenda ateza ibibazo bikomeye cyane, yari akomeje kugenda agaragariza Samu ko abantu bose yizeye ari bo bagambanyi. Uyu Samu yaragiye yizera Morgan na Nick, abagira inshuti ze z'akadasohoka, abaha akazi keza muri kampani ye, abaha buri kimwe cyose bakeneye. Ariko ibyo byose baranga, babirengaho, binjira mu mupango wo kumugambanira ngo bamwice. None n'uyu Samu yari akomeje kwita mushiki we Makurata, yari akomeje kumuha neza, yari akomeje kugenda amuha gift ziremereye cyane. None uyu Makurata nawe akomeje kugenda agaragaza ko ari umugambanyi, ufite ubugambanyi bubi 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 bwo kugirira nabi Samu. Ariko ku bw'Imana, umuntu bita Samu abashije kuba yamenya ukuri. Abantu bategereje kuba babona icyo umuntu bita Samu agiye kuba yakora, kandi baravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha, iminsi y'igisambo ihora ari 40. Hari abatekereza ko n'ubundi ubugambanyi Morgan na Nick bari bafitiye Samu, Samu atazigera bumenya, byarangiye. Ariko iminsi 40 ya Morgan na Nick ntabwo yari yakagize. Ubugambanyi bwabo bagiye bakorera Samu nabwo bugiye kuba bwagaragara. N'ubundi uko byagenda kose, Morgan na Nick bagomba kuryozwa ibyo bakoze. Guys, nimba utegereje kuba wareba episode igiye gukurikiraho, nimba ufite amatsiko menshi cyane yo kumenya ngo ese bizarangira Samu abanye na Nick, ese uyu Nyambo we namara kumenya umupangu uri hagati ya Morgan na Nick ari buze kuba yabikoraho iki? Guys, ndagira ngo ibyo byose nibyo tugiye kuba twakwereka, nibyo tugiye kuba twagusobanurira. Wowe icyo usabwa nta kindi, kanda like, reba munsi y'ivideo uraza kubona agakumwe k'ikiganza karebye hejuru, kandeho ukozeho urutoki, ubundi ukore subscribe, tube twakwereka uburyo umuntu bita Samu yamaze kuvumbura ko Makurata ari umugambanyi, ko we na mama we bafite umupango wo kuba bamugirira nabi, ndetse hakiyongeraho na papa wa Morgan uri muri gereza. Ibyo byose tugiye kuba twabikwereka. Kanda subscribe, ufungure akazogera ka mbere kuri all notification, ubundi mukomeze kugenda muduha ibitekerezo byanyu hasi muri comment, mukomeze kugenda mutubwira uko mubibona, kuko uko byagenda kose ikinyoma ni kiratinda ariko ntigihera. Ikinyoma uko biri kose ntikiramba. N'ubundi uburyo uyu Morgan yafashe Samu akamubesha, akamucurika, akamubwira ko abantu bari bashaka kumwica ari ababosi bagenzi be, hari abantu bahanganiye nawe isoko. Uko biri kose, ibi byose kuba Morgan yamaze gushwana na Nick bakaba batangiye gusubiranamo, kuba Morgan yamaze kumenya ukuri kwa nyako, akamenya ko inda Nick atwite ari iya Samu, ibibazo bigiye gutangira kuvuka hagati ya Morgan na Nick, bagiye gutangira guhangana. Umuntu bita Morgan agiye gutangiza intambara kuri Nick, hanyuma Nick byose abishire hanze, ubundi birangire nabo imipangu yabo imenyekanye. Ese urifuza ko uyu Makurata ukomeje kugenda agambanira Samu muri ubu buryo yitwaje ko ari mushiki we, uratekereza Samu azamuha ikihe gihano namara kumenya ukuri kose neza? Guys, ibi bintu bya Makurata, ibi bintu bya Morgan na Nick bari bashaka gukora, uko biri kose abantu bakomeje kugenda batekereza ko byaba byiza Samu ahawe ubutabera, aba bose bakaryozwa ibyo bakoze. Nawe nimba ari kubyifuza, wifuza ko ibya Makurata byamenyekana, ibya Morgan na Nick byamenyekana, nk'uko uyu Samu yamaze kumenya ko Nick amutwitiye, kugira ngo ukomeze ugaragaze ibitekerezo byawe hasi muri comment, ukomeze kugenda utubwira uko ubyumva. Filime Mwene Data series, ndatekereza buri kimwe cyose gikomeje kugenda neza abantu.